Nshaka gusaba noneho abanyeshuri by'umwihariko, ko abanyeshuri, usibye ko tutakibibona, ngira ngo ubutumwa bugenda bugera hirya no hino, abanyeshuri barangiza, cyane cyane abarangiza amashuri mu mwaka wa gatandatu, hari igihe bageraga ibikorwa bimeze nk'urugomo, bakangiza ibikorwa remezo, bakabuza abandi bana, abarumuna babo, kuzabona aho bigira. Ibyo rwose, reka nongere mbisubiremo, ntabwo tuzabyihanganira. Umuntu wese agomba kumva responsabilité y'uko ibi ni ibikorwa remezo rusange. Ibyo akoresheje uyu munsi, barumuna be bazabikoresha, n'abandi bazaza nyuma bazabikoresha. Gusiga ubyangije, uba wangije, ufatwa nyine nk'uwangije igikorwa remezo icyo ari cyo cyose, kandi birahanirwa. Hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo, mbifurije gutsinda, bakitwara neza, hanyuma bakazakomeza mu bindi byiciro nyuma yaho. Ubu dutangiye ibya pratique, ariko mu minsi iri imbere tuzatangira ibizami bindi bisanzwe. Ni gukomeza gufasha abanyeshuri kwitegura, abarimu bakomeze bafashe abanyeshuri kwitegura, ababyeyi bafasha abana kugira ngo hatagira icyo bakenera bakakibura. Umwana rwose ntananirwe gukora ikizami kubera ko umubyeyi hari ibyo atakoze kandi ari inshingano ze. Ikindi nkunda kuvuga, abana bararuhuka, bagomba kuruhuka. Hari igihe umwana aza mu kizami bigaragara ko ataruhutse, apanitse, afite ubwoba. Aho ngaho niho ababyeyi, ariko n'abayobozi b'amashuri, bagomba guhuriza hamwe kugira ngo dufashe umwana gukora ikizami. Ntabwo bivuze ko urara amajoro, ukananirwa gukora ibindi, ukananirwa no gukora siporo, ukananirwa no gukora ibindi. Babafashe rwose ni ukutuza, bagakora nta bwoba, nta gihunga, nta ki. Ibi ni ibintu, nk'uko nabivuze, bamaze imyaka myinshi babyiga. Itandukaniro ni uko uyu munsi nyine tuba tuje kureba ku rwego rw'igihugu niba ibyo bagomba kwiga baba barabimenye. Ibizami ku rwego rw'igihugu tubikora kuri levels eshatu: abarangiza umwaka wa gatandatu, abarangiza umwaka wa gatatu n'abarangiza undi mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye. Bivuze iki? Ni uko aha ni navuga ko ari cyo gihe umunyeshuri aba ageze yo guhindura, akava mu cyiciro kimwe ajya mu kindi. Kugira ngo rero mbere y'uko ajya mu cyiciro kimwe ajya mu kindi, ava mu cyiciro kimwe ajya mu kindi, tubanza kureba niba ibyo yakagombye kuba azi muri icyo cyiciro yarabimenye. Ni icyo ngicyo. Niyo mpamvu tutabikora buri mwaka, ntabwo tubikorera kuri buri munyeshuri urangije uwa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu. Tubikora kuri ibyo byiciro gusa. Icyo twebwe bidufasha ku rwego rw'igihugu, tumenya niba ibyo tugomba kwigisha abanyeshuri barabimenye, tukamenya ibyo tugomba guhindura, ahari intege nke ni hehe, ni ayahe masomo tubona ko bitameze neza. Bidufasha niba hari na réforme dukwiriye gukora, ni aho ngaho tuhera tuzikora. Muzabona kenshi na kenshi mu kwa cyenda iyo dutangiye, ubwo ni ukuvuga umwaka w'amashuri utangiye, hari ibintu bimwe duhindura. Rimwe na rimwe tuba twabyigiye muri ibizami nk'ibi ngibi, tuba twabonye icyo data zitubwira, tukagira ibyo twifashisha tukabihindura. So ni ibyo ngibyo. Système zose z'uburezi ku isi zirabigira, wenda ku byiciro bitandukanye, ariko umuntu wese agomba guhora yiyevariwa, akareba niba koko ibyo akora bigera ku ntego byakagombye kuba bigeraho.